Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi nk'uko twatangiye tubivuga, tugiye kwiga kuri iyi nyigisho ivuga ngo abakristo b'ukuri baraburirwa. Wenda tunibaze ngo bisaba iki kugira ngo umuntu abe umukristo w'ukuri. Abakristo b'ukuri baraburirwa. Muri iyi minsi hari ijambo abantu basigaye bakoresha ariko ugasanga ngo akariho karavugwa, kandi ngo umugani ugana akariho nyine. Baravuga bati ibisambo byivanze n'irondo. Baba bashaka kuvuga ko ubundi hari abantu tuzi bafite akamaro ko yamara ijoro ryose ari ku irondo, ari umutekano wa karitsiye, ibyo ni byiza cyane. Ariko iyo bavuze ati ibisambo byivanze n'irondo, urumva biba byabaye ikibazo. Umuntu aramutse yitiriye kaje kurinda umutekano nyamara aje kwiba, byaba bigoye kumutahura. Nshatse kwerekana ko muri iyi minsi kumenya kuvangura ibisambo n'abantu b'ukuri bagenzwa n'umutekano niba bigoye. Mu yandi magambo, ukuri kuragoye muri iyi minsi, kumenya biragoye. Ariko kandi tukibaza ngo Pawulo yabigarutseho muri aya masomo. Isomo rya mbere, isomo ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyefeso umutwe wa 6 umurongo wa 10 kugera ku wa 20, agaruka ku kuyoborwa na Roho. turi buze kubigeraho. Ariko wakwibaza uti ni gute tuba turi abakristo tukananirwa kuvangura ukuri n'ikinyoma? Aho haba hari ikibazo. Niba tudashobora kumenya ngo aba bari kuvuga ukuri, abantu baragenzwa n'ukuri, bariya ni ikinyoma, bizatugora kugira ngo tumenye uruhande duhereramo. Aha rero hari ikibazo cyane. Twagombye kuba tuzi kumenya abari ku irondo ry'ukuri n'abari ku kinyoma, kuko twagombye gushyigikira ukuri. Ne tuzashyigikira ukuri tutakuzi, ni ikibazo. Washyigikira ukuri utazi n'abari kuvuga ukuri? Nyamara Yezu waratubwira ati ni njye nzira, ukuri n'ubugingo. Ndetse cya gihe Pilato yaramubajije ati ukuri ni iki? Ukuri ni Yezu. Ukunze ukuri, ushyigikiye ukuri, urwaniye ukuri, aba ari kumwe na Yezu Kristo. Ahantu rero harakomeye. Ntekereza ko iyi minsi bidusaba kugira ubushishozi, gusaba Roho Mutagatifu kugira ngo aduhe yangabire gushishoza, tumenye aho ibintu biri kujya, tumenye icyerekezo cyacu ni ikihe, turi gusengera iki muri iyi minsi. Kuko twasenga tutazi ngo ikinyoma kiri he, ukuri kuri he, twashigikira ikisi. Hari igihe usanga abakristo dusa naho dusinziriye cyangwa se tutari kureba kure, tukaba nk'abantu bibereye mu cyeragati, wa mugani wa rwa rubyiruko, turi mu kinya tutazi ibyo turimo. Kuko mu gihe umuntu atabashe kuvuga ati ukuri ni uku, byanze kunze ntago yamenya ibyo arimo. Aya masomo y'uyu munsi akadufasha cyane. Biradusaba kugira ngo tumanze tube abakristo nyabo. Ivanjiri yabigarutseho, abakristo badafite ubwoba. Mwumvise hano iyi vanjiri twazirikanye, ivanjiri isa n'ikomeye mu mavanjiri Yezu mu butumwa bwe. Ni kwa Luka umutwe wa 13, aho asa n'uwakoresha imvugo ikaze kandi ikomeye, ariko yarangije kubona ko n'ubundi kwa kuri we aragufite. Imana yacu ishimwe. Kwa kuri we aragufite kandi agomba kukurwanira. Natwe niyo mpamvu turi abakristo, turabe turi nawe. Niyo mpamvu natwe tugomba kumenya iyi metodolojiye. Turi kwa Luka umutwe wa 13 umurongo wa 31 kugera ku wa 35. Baramubwira bati nyamara Herodi ari kugushaka. Ari kumushakira iki? Wibuke ko uyu n'ubundi niwe wicishije Yohani Batista. Nawe bari kugushaka kugira ngo bakwice. Ngarabasubiza ati nimugende mubwire muti, aho hantu harakomeye, mubwire uwo muhari muti. Yakoresheje ijambo rikomeye cyane. Mugende mubabwire ngo ntacyo mwakora ku buzima bwanjye, niyo nabutanga ni njye waba ubutanze, simwe muzaba mubunyatse. Mugende mubwire uwo muhari uyu munsi n'ejo
ndakora ubutumwa, ndirukana roho mbi nkiza abarwayi, maze ku munsi wa gatatu nzabe ndangije. Ariko uzi ko muri minsi abantu bari kutubuza gukora ubutumwa, abantu bakatubwira bati ibi ntimukabivuge. Ohoro niko kuri, ibi ntimukabivuge, aha ntimukahajye, hariya ntimukagiye kuhasengera. Noneho twe tukabura za mbaraga zo kuvuga ngo ndabukora ubutumwa, ndabukora kuko numva aricyo Yezu yantumye, numva kuvuga ibi hari abo birakiza, numva gukora ibi hari abo birakiza. Ariko twe byageraho nuko nyine guhagarara nk'aha ha Yezu, ndabukora ikibe kibe. Aha niho twagiraga abatagatifu, aha niho twagiraga intwari, none turi kujya hehe? Aha rero harakomeye, niho kwa kuri tugomba kumenya impamvu Yezu ijambo yarikoresheje, ndetse kanavuga ati ngewe mubwire, dushino mu Kinyarwanda, mubwire izo mugana nge ndabukora, ejo n'ejo bundi ndabukora nibashaka banyica. Iri jambo biri mu byo Yezu ariko yabivuze azi neza ko barangije kumucira urubanza. Ari kujya i Yeruzalemu, aravuga ati Yeruzalemu, Yeruzalemu ko wica abahanuzi. Yari kwerekeza i Yeruzalemu, yari azi ko n'ubundi ahari ari kwerekeza hahandi batinya ukuri, banga ukuri, byanze kuza avuga ati ahangaha niho nzarangiriza ubuzima bwanjye, ariko icyo gukora nzaba naragikoze. Ntekereza ko muri minsi dufite ikibazo, kugira ubutware nk'ubu, kandi nabwo twashobora gukiza isi yacu, ariko dusa naho ducecetse, dusa naho tutazi ibyo turimo, kandi twitwa abakristo. Reka nere gutinda, izi ntwaro Pawulo yagarutseho, intwaro zigera nko muri 5 muri ibaruwa yandikiye Abanyefezi. Pawulo yari afunze, Pawulo yari azi ibyo arimo, arafunze ariko ntiyigeze aceceka. Nibashaka bamfunga, ariko ubutumwa mbona Yezu yazanye, ubutumwa mbona bwakiza isi ndabuvuga, nibashaka bamfunga. Mbese ubwo turi hahandi umukristo nyawe aragomba kugira akaba n'ikihebe. Kristo Yezu akozwe nuko bimeze, akaba n'ikihebe. Njya mbona abagabo mu yandi madini n'abayisilamu ngo ni ibyihebe, rimwe na rimwe wenda batanatangira ubuzima bwabo ukuri, ariko twe tubona ukuri twanakwitangira tugaceceka. Nyamara abandi wenda bafite inyungu bakaba batanga ubuzima bwabo kubera inyungu runaka, ariko twe dufite ukuri turi kurwanira abantu bose bikatonanira. Dufite gusaba izo mbaraga cyane. Wenda reka nsubiremo aya magambo ya Pawulo, harimo intwaro 5 we atugiraho inama uburyo twagombye guhagarara muri iyi minsi. Tuhere ku mutwa 6:11 mu Banyefezi. Ndavuga nihuta, ati nimwambare intwaro zikomoka ku Mana kugira ngo mubashe guhangara imitego ya Sekibi. Sekibi wundi wihinduranya akiyitirira abanyerondo kandi ari igisambo, amayeri menshi. Natwe twaba tutazi gushishoza, ndetse twaba twajya no mu ruhande rwe. Kristo Yezu akozwe, twaba twajya no mu ruhande rwe, ariko dufite roho y'ubushishozi, twagombye kuba tureba ibintu. Ati rero, aterega abanzi turwana si abantu, ahubwo abo turwana n'ibikomangoma n'ibihangange n'abagenga b'iyi si y'umwijima n'izindi roho mbi zo mu kirere. Nuko rero nimwitwaze intwaro z'Imana kugira ngo muzashobore gukomera ku munsi mubi, muzatsinde mudacogoye. Ngaho rero nimuhagarare gitwari, ukuri ako kantu, ukuri kuragaruka, ukuri mukugire nk'umukandara mukenyeye. Intwaro ya mbere Pawulo asa n'ubwira Abanyefezi ni ukuri. Mu gihe tutazi ukuri bizaducanga, bizaguma kuducanga. Ukuri mukugire nk'umukandara mukenyeje, ubutungane, guharanira ubutungane. Biragoye kuba wajya kurwanya ikibi nawe uri muri abo banyakibi. Ubutungane mu bwambare nk'ikoti ry'icyuma, umwete. Ubona rimwe na rimwe ubona ibintu byacu birenduka, nta mwete dufite wo kujya mu giturage abantu bamenye iyo vanjiri bagire bate,
hari igihe tugira ngo barayimenye nyamara abantu ntibarasobanukirwa kugeza na n'ubu. Umwete Roselle Pastoral. Icya kane aravuga ngo ariko cyane cyane muhorane ukwemera, kugira ukwemera, kuko ukwemera niko gutuma dushobora gupfa mu izina rya Yesu, kuko nawe Yesu yadupfiriye natwe tukaba twapfa mu izina rye, bwa butwari bwa butagatifu. Maze rero akarangiza avuga ati nimwakire ingofero y'umukiro n'inkota muhawe na Roho, ariyo jambo ry'Imana. Tuzayoborwa n'ijambo ry'Imana. Izi ntwaro uko ari eshanu umukristo wazigize byanze kunze aratsinda. Reka uyu munsi dusabira isi yacu, dusabira ubukristo bwacu, dusabira abakristo, tubona ko dufite ikibazo, ariko ntitugire ubwoba, ahubwo tumenya ko uko Yesu yatsinze byanze kunze tuzatsinda. Haba bakeya, haba bake muri rwa ruhuri rw'abandi bagize ubwoba bitwa ngo ni abakristo, ariko abo bakeya bari muri wa murongo wa Kristo, babandi Yesu azasanganira avuga ati mwewe mwameshe amakanzu mu maraso ya ntama, muze bana banjye. Imana rero idufashe, iduhe imbaraga dushobore kubarirwa muri abo ba Kristo kandi biteguye kuzabana nawe. Nyagasani Yesu abane namwe.